Lagos, man, away. Are you going? Hey, we got way. I don't know shit. Are you going? I just said. I don't know shit. I don't know shit. Okay. Gos. Neka dusime kuri kano sasa. Asozi by'urukundo. Mumas. None haramwoga naramukomezanya bageze mu hagati mutaramati none se dada wabikora se umukobwa ati nje nta nabikora gose ahubwo nyigisha koga wenda ibyo bizaza badaye sibwo ahisa murekura umukobwa kubita amashite no hasi no kumucanga garukira hasi wa mutaramagarutse agiye kumushaka ngo wenda mugirire imbabazi aramubura sibwo yamubonye yanyweye amazi menshi ahita apfa avamo roho urukumva none uyu mudada njekero namukorera namuha urukundo rwanje ahubwo arasigaye wewe siyo mpamvu kuzana umugore vuba ari bibisi ego mukobwa ngo aranyica mu magara mana we ego mukobwa ngo araba mwiza mana we yewe undi mugore nazanye harije namuzanye atari isugi kandi misi abari isugi pe navuga ro wa mugore we gumana babana uno mu misa azabarera akushatse kuvuga ku mu misa risugi rwose ubishingiye kuki se uvuga ko ari isugi kandi babimbwi tibabivuze bigukorere se Kigali. Sana. Sana. Mana. Bismillahi aguye umukobwa yararancika abakobwa bose b'inzobe ubona bose uzabakwira ngi mpamva ungashoka mukutsenuka ngari mu misi ngo nisugi nikambwiye ndikose no munda he harabigaragaza uyu mukobwa nta yacinka pe aka kanya nge ndishimye cyane kwampuye ni nyogoye ndi sinzi ko nabikubwiye umutima wanjye kuna kanya meze Kungu ziyaga tatu ngo hayi kibanza mu mutima gwanje na na kwimanika ugiye ntugaruke na na kwimanika kabura mahoro subhana de campo mutima gwanje gwaturitse cyagira ngo guturike asigaye uguturemo ugubemo izina ry'Imana that's it ane angore kapatera hitse Gasaro TV. Angasti ni Legacy TV na Gasaro TV. Abantu turi kumwe na mwese murabona amaze kuba abastari bose. Umwe nabonye ya gapostinga ngo numugore we. Namaze kumumenya ku mantereza ya cicika dore wa mwana yago yararatinze kutwereka. Undi bamwita inyogoye.
Igihe nari ndi mu gikari ndi kuri telefone yanjye, umukobwa yaransabye ati uzambabare noneho. Ibyo nari nshaka ko bibonabonye byarabaye, nshaka ko muzana inyogoye urumva. Ntitukicara tugakorana ikiganiro kiryoshye fresh. So wa munsi wifuje ngo urageze. Olaf. Cyane wallahi ni byiza ko uyu munsi ugeze ndishimye cyane. Mumurere ku rutugu. Inyogo wallahi. Aratangira twibwira amazina ye uno mutumirwa wacu. Nitwa Anette. Uhere inyogo inyo? Yeza kuzwe mwana. Akuzwe ibihe byose. Haleluya. Amen. Ozane yo mukobwa sha. Umfasi. Hera kubirenge umurenge. Umfa hose ni wane. Zino nzara ntabwo zari z'umwirabura. Manza ari umuzungu wallahi. Urabibona? Wallahi subhan. Watan. Rwose. Okay. Ndabona neze be. Subwa mbere wakora interview kuri umukobwa nk'uyu nguyu. Icyuki we mbega wewe yewe gawe. Narabivuze ginyo gakunda koga inzwe muri amakanya. Sanda mwe nuza se. Mwaka ndo kino za gabeze ari ya discount ari ya discount. Kongeza gitabo kongeza ikintu. Bonus naga. Mwe bonus. Nyugwe. Yimbe. Mugira nokora. Kora nkanga basa. Gose mana we. Ayiwe. Ewe ga we. Arodoshe. Ayiwe. Ajizat. Arodoshe. Arodoshe we. Okay. Gose. Reka dusimike gutya no sasa. Tukuzanye umukobwa. Mbere yuko njya kumukobwa mubaza impamvu yakwifuje ni wo ndabanza kubaza. Kubona ugeze ku rwego umuntu yifuza akavuga ati kugira numve mbaye satisfied n'ibyishimo mfite uyu munsi. Nuko mpura ninyogoye cyangwa se isa new boy kumutuma ubyakira uti urukundo usikuntu ndi kubivuga koko mu byukuri mubaze niba yaranyifuje rwose mbone mubaze okay baze muhere ane mbere na mbere kuki bifuje ko tugeza kuri isa bifuza tubona ngaho bari gutwika mu interview ahubwo kwifuza isa isa ni umuntu muhuru kishimo sibyo araganira none ukara kantu kinyogoye nifuje kumubona live pana kumora urumva umerewe gute rero musaba bigukore n'ibyo ushaka umutima wanjye urishimye cyane musaba rero icyo ushaka ngaha ndumva yambwiye ati nyogo akanyereka nuko nawe atafite inyogoye isa Philip noneho uno mukobwa kweri nanje sibyo nje uyu mukobwa nambwira umutima gwanje ngo usature ayiwe agwinjira maguturemo mukibanza mu mutima gwanje umugore ntaza kwicari Oya nzamubika mu mutima gwanje ntabwo zamenya ko ari. Gusa arabyemeye. Cyangwa nandakaza mubwire nti cyanda. Niba ne gitono. Gusa. Okay. No mwana arakeye mana we. Ngamukore ibyo gusabye. Ushaka umutima gwanje. Nuko umbwiye n'inyogoye naho akundi uyu abaguhugata simbuka icara. Gusa. Noneho garamazi go ewana nje abantu bapfiremo nabantu babiri niboneyeho kirakivu ca gisenye harimo umuhungu harimo n'umukobwa urukumva umudemo yagiye kugana n'abataramu urukumva babiri umudada taza amazi umutaramu aramwogana mukubitisha pororonjo nasangara manasa Bageze hagatumungu ati none tubisoze nyine umudada turamba barire sibwo yamurekuye no mumaza manuka hasi basoze ibikize asoze iby'urukundo mumaza none haramwoga naramukomezanya bageze mu hagati mutaramati none se dada wabikora se Umukobwa ati nje nta nabikora gose ahubwo nyigisha koga wenda ibyo bizaza badaye sibwo ahisa murekura umukobwa kubita amashite no hasi no kumucanga agarukira hasi wa mutara magarutse agiye kumushaka ngo wenda mugirire imbabazi aramubura sibwo yamubonye yanwe amazi menshi ahita apfa ava mu roho urukumva none uyu mudada nje kintu namukorera namuha urukundo rwanje kandi ufite umugore none ntabwo ko umugabo wemera abagore 30 umusilamu se yego urumusilamu umusilamu urumusilamu sanda nawe wi akantu anita sabye isa kugira akamukorera agakoze then
kuba kamukore live ubu ngubu abireba. How urimo kwiyumva ute? Urumva merewe ute? Emosiyo zagiye kuzamuka. Ugiye kurira cyane. Ibazurize uruhande rwawe sawa mucika. Ya mpoze. Ariko nje na namuhoze. Ngwagira iki? Namuhoze. Arize. Nahita mutetesha. None nca kugera none akaje usingeza kunge ngo buriya rero. Ugiye kumuntetesheza. Ahita ndagutetesha, mutetesha gatondo bisa. Nyine. Buno mudada. Ndamutetesha. Ako se ko ndi kubona ayisu ndamutetesha gutera. Yako ndari gukureba ariko. Atuma nikubita hasi. Si uko namukunze walabo si wari kwenyemera buriya. Kandi yaragusabye ko tubahuza yagukunze kera. Ahubwo yari asigaye wewe. Siyo mpamvu kuzana umugore vuba ari bibisi. Muri bakiri kuregreta uri kwishyuza. Sana. Ego mukobwa ngo aranyica mu magara. Mana we. Ego mukobwa ngo araba mwiza. Ayiwe data we. Mana we yewe. Utigikari. Misatsi ni nk'iza abazungu. Cyakoze gose mana. Nana gutetesha nkaguheka imbere n'inyuma. Kagusikatira. Ayiwe. Kagushira ku rutugu. Kagushira no mu maboko gose mana we. Gose. Deka kandi koko se nkubaza kantu isa yola urumva hari challenge nigeze kuba nababaza umuntu yakozwe no type yitwa Odemaya aho yarazanye umugore w'umuntu no musitari wo muri Ghana arangizana no mu miso wo muri Ghana umuntu yari umukomedi ntago none grandi pa sinza mu muzi grandi pa no umukomedi wo muri Guinea Equatorial akomeye amuhitishamo ngo hagati y'umugore wawe n'uyu mu miso wifuje ubu ngubu tukubwiye ngo tugwaho uburenganzira bwo guhita umukobwa wahita monde urugero umugore w'umuzinyi akakanya turi kuvuga muri interview n'uyu Anita Rahanga barakubwiye batinyo tutaye kuba warabyaranye n'uyu mugore wawe mubyara abana tugutishaga akanya ngo tuzuza n'umugore wahitamo ndi hagati umugore wawe n'uyu nguyu Anita n'ubundi umugore nazanye harya namuzanye atari isugi kandi misi abari isugi pe navuga rero wa mugore we gumana aba bana uno mu misa azabarera akushatse kuvuga kuri mu misa ari isugi rwose ubishingiye kuki se uvuga karisuye kandi babimbwiye tibabivuze bavuze ngo nanje ngubwira uko wavuze wavuze uti hari umugabo wari ufite umugore n'abana haza miss kandi miss aba ari isugi singo ari umugore wawe na miss urahita monde namubwira uno mukobwa uko yaremwe ni kwari nahita kubwira wa mugore we dore twarabyaranye bano bana nsanga nturi isuki nje ndabana na miss neza cyane azarira aba bana nje nabyaye ubutari umugore agende umugore agende ari tumujyane tumugwe mutahane oya umugore we ntayagenda namubwira rero wa mugore we iyi nzu yigumemo nje ndaja gukodesha gose wowe akodeshwa kujya kubona nani tahari hantu umugore akaguma muri yanzu wubatse rwose kamubwira bamwiyi nzu mbigukorere se tugira ikigali mbigukorere se mujyana sana cyangwa se isa uyu mukobwa ufite inzara nkeze ngeze mana teko ngoko uzahaga mugaburira iki ko ngo wakundi nkoko gusa subhana wa taala bismillah wa asmani rahman mwana ni mwiza ikatata we pocha ruka na baba yesana ikatata we buri yangiye kuba narazanye umugore byarambabaje yaba narapowe tu aguye mukobwa yararanshika kubera ko yankunze atanzi twaba dukubitanye live se yabivuze urukundo rwahita ruza ngo urukundo ni nk'umurabyo ngo hwa ako isa yola ugira urukundo rwinshi nuko sana ariko isa ikibazo cy'iceri kimwe abakobwa bose b'inzobe babonye bose arabakunda abakobwa bose b'inzobe ubona bose
buzabakwira ngira impamvu ingashoka mukutse nuka ngari mu mise ngo ni sugi ni kambiye Dukose no munda he harabigaragaza uyu mukobwa nta yacinka pe nese isako gose binzoba umvise akunda bigashoboka abakobwa binzobe bose bose wenda inzobe sibyo nshobora kuvuga indafata umukobwa ibantu ufite mu ndamise kuno uteye neza sibyo ariko kavuga ngo nabitekereje ntari nazana umugore ubu ndamufite ngeraga mu bakobwa nkavuga sobo no mfate ndendeke ndeko mfate umugore wanje mfate uno mukobwa bikanchanga kabura amahitamo rwose kanivure Chris angaruke kuri nyampinga yakunze yego isa avuza akantu gakomeye buriya kwantu uzi kwanira twakanarije iyo umuntu aguha agaciro kangana buri cyo mu buzima bwawe ari bwo mwana mu gihe kandi waramwifuje how do you feel it aka kanya nge ndishimye cyane kwa mpuye ni nyogoye ndi sinzi ko nawe kubwira umutima wanjye kuna kanya meze Ninyogoye dore kure kukuri. Oya ndamukunda ndumufana we. Ako twanakunda na. Hele. Yamenyesha. Ego mukobwa ngo arankunda. Ewe katata we. Anje ndagukunda urukundo ndukuba inshuro nyinshi. Cyane. Stabarika. Bakaze muri filime kiro cy'urukundo muzaje mukinana. Yee. Umba ko ese na boss wanjye agwa yakazi. Rwose. Randi boss uriya. Mwaje mukinana muri filime. Cyane. Ono inyoma isegira intuza mfite misengera amatsiko. Rwose. Aha kanya turi mu kiganiro usona amahirwe yo kuvuga ngo uzagaragara muri filime ikiriyo cy'urukundo. Ikiriyo cy'urukundo. Ikiriyo cy'urukundo. Byakirute kubugiye gukina bwa mbere muri filime none. Ikiriyo ndabizi ico bivuga. Hakazamo n'urukundo byakiriye neza nuko nguko okay so reka dukomeza anga icyo ngiye kugusaba nuko ujye kureba uyu mukobwa ukamureba neza urukumva warageze ukamubwira amagambo atatu tumeze nk'abagana ku musozo meza atatu meza meza cyane atatu y'urukundo nuko wamwishimiye uzya ijambo rya menge kukubwira mukobwa winze umeze neza miskun ndabona usa na mata yinka ndagapfusha rugara ijya kabiri uri mwiza ntabwo wari ibijumba n'amashu tanubwo wari n'imboga zinuza zibisusa uzya gatatu nguhaye kibanza mu mutima gwanje bismillahi wasmani rahim ugomba gutura muri nci tari umutima turagutanze niwe mungu wa mbere umbwirije ndaguguha gujana kujya mu mutima we ikibanza ariko kucyumva ikibanza nje waratura muri nci yego okay so ayera amagambo atatu yawe yuko numubwiye cyaka no kugira ngo nyokoye ikintu kimwe uyu mukobwa nicyo kintu wamukundiye cyane ukurikije uko ari kugaragara ikintu namukundiye ngiye cyambere urikumva yitwaye ibana afite umuco w'abanyarwanda urikumva kandi nasanze ari umuntu rwose umeze neza wisugi kabisa okay wabyakiruta kubinyogo yari kuvangura isujya ariko nishinge kandi mwana ni ninja ariko niyo byamusekeje cyane inchiki ankomana sando karam mwana ibyo ndi kubonera nga kuri kamera byanteye ubwo kuri ku imana ukuntu inyaga ari kureba guhera ku maso kugeza hasi
Dorimirwe ari umukobwa nawe kwagize ibintu nawe irari ryamwije so kugira ngo twirinde ibintu bya beranga sande reka dusoze twirinde ibintu byaza kubera hanga wa eh dori nyogoye mwe ndabyirinze pe ako kabizu kakire gute inyogo ukora rwaye wishimye yo umukobwa disemese yo zamurenze okay so Arado kucyanga ku kigano cy'inyogo na Annette Jabres Imani ikomeza aho umugisha Inyogo ye muvugira vamoro Inyogo ye ndavuga ukuntu wa mupirenje magara amazi nibyo Bati baravuga bati buriya ni kuri ya ayajamu Tirekane asinyogo ye yogamo Kandi ni mbere mukobwa karirimba Mukobwa mwiza umarayika ndamutse nkubuze nanakwimanika ugiye ntugaruke nanakwimanika kabura mahoro subhana reka de campo umutima gwanje gwaturitse cyagira ngo guturike asigaye uguturemo ugubemo Zina G-Man. That's it. Ani, angore kapatira Gasaro TV.